Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'umunani nibwo Mukashema Alphonsine yabonye izuba mu ijoro ryo kuwa gatanu washize nibwo yavuye mu mwuka akaba yari umubyeyi w'imyaka mirongo itanu n'itandatu asize abana batandatu umutware umwe n'umwuzukuru umwe ese uyu mubyeyi yari muntu ki uyu mubyeyi yavukiye ubutamwa ahahindutse mageragere yaje gushaka mu w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu yibaruka imfura ye ya mbere mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu ubucura bwe yavutse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu Mukashema Alphonsine yaranzwe no gukunda Imana ndetse no kuyikorera kuva akiri muto ku buryo we n'umuvandimwe we nawe wabaye umugeni wa Kristo mu bihumbi bibiri na cumi na kane bitiriwe izina rya Katishiti kijya mu ijuru yakomereje umurimo we muri korali Rehoboti aho yabifatanyaga no kurera abana b'imfubyi mu kigo kizwi nko kwa Gisimba uyu mubyeyi yaranzwe cyane no guca bugufi uhereye ku bato ndetse n'abakuze yakundaga cyane gufasha abatishoboye mu bushobozi butari bwinshi cyane yari afite yumvaga ibyo yabaga afite uko byaba bingana kose yabisangira n'abandi yafataga abana bose nk'abe ntawarobanuye yari inyangamugayo cyane kandi akaba inshuti ya bose kuko yari inshuti magara cyane y'abana be yabigishije inzira yo kunyuramo mu buzima bwabo bwose abigisha gusenga ndetse nawe akabasengera cyane reka twumve ubutumwa bw'abana be n'inshuti z'umuryango manda gushimiye bimvuye ku mutima ko watubereye umubyeyi mwiza umubyeyi w'intangarugero ukatwigisha gusenga ukadutoza kugira ikinyabupfura ugatoza kubaha ukadutoza urukundo ni ukuri ntekereza ko umwana uwo ari we wese yakifuje umubyeyi umeze nkawe umubyeyi w'indashyikirwa ibihe byiza twagiranye ntago nzigira mbyibagirwa ni ukuri nizera neza nashidikanya ko aho uri ari mu bwami bw'imana imana yagukunze kuturusha ni ukuri uruhukire mu mahoro imana ndagukunda kandi nzahora ngukunda ubuzima bwanjye bwose ndashimira mama atubereye umubyeyi atubereye intwari atwigisha gusenga atwigisha kwihangana atwigisha gukomera ibintu byose bibonagamo imana ibintu byose bibonagamo yesu mama yari afite ijuru twese turabizi no kugeza ku munota wa nyuma mama afuyari sipikebo afite ubuhamya bwiza kandi mama imana yaramuteguye twese turabizi twese no ku munota wa nyuma mama yarasinziriye agenda neza rero ndashima imana ko mama agiye nta mwenda ajyanye mama nta mwenda asigiye isi ndabibwira abantu bakagira ngo wenda ni ukwikomeza cyangwa iki ariko mama ni uko bitugora kwakira umuntu wagiye twese tujya dushaka umuntu wacu ariko mama nta mwenda afite isi nta mwenda ajyanye w'isi kandi adusize dukuze yatureze neza yadusigiye ibyo kurya ibyo kuzarya kabisa nitwinanirwa ntago azaba ari we ndashimira mama yabanye natwe ndashimira mama yabaye umubyeyi mwiza abo mama mwiza abo umugore mwiza atwigisha gusenga nabuze ikintu cyo kuvuga kuri mama ariko ndashima imana mama warakoze cyane imyaka yose twabanye kuva mama hatahiye watubereye umubyeyi watweretse urukundo kuva tukiri batoya waradusuye cyane utwitaho ni ukuri warakoze cyane nzagukumbura sinzi nuko nabivuga sinzi nuko nabyakira kuba muri ubu buzima udusize udahari ni ukuri ni ikintu gikomeye cyane ariko nizeye ko ahantu ugiye umwami wakoreye ibyo wavunikiye byose muri iyi si ugiye ubyiturwa udusuhurize mama wa mbere dukunda mugende mwongere mwishimane nk'uko mwakundanaga natwe tuzara dukundana nk'abavandimwe nk'uko iyo urakoze cyane ndagukunda cyane uruhukire mu mahoro mama ntabwo byoroshye kwakira ko utakiri mu buzima bwacu twabanye igihe kinini tumaze gukura ni ikintu cyo gushimira imana ikindi ni ukugushimira warakoze urukundo rwawe rwinshi kubana neza n'abantu abantu baradutabaye ikintu cyiza kigaragaza ko wababaniye neza urukundo rw'abantu benshi bararuzi
ngize amahirwe yo guhura nawe cyane tubona n'umwanya wo kuganira ibintu byinshi nifuzaga kumenya warabimbwiye twaraganiriye bihagije urabizi mama ntago nizigera mu kuganira nawe ariko ibyo atambiye ibyo hatabaye wari uhari ni ikintu cyiza cyo gushima Imana turagukunda rero dusigaye amahoro Imana izakomeza kudufasha nk'uko wajya kubitubwira tuzakomeza gusenga Imana ibirukuri idashira izakomeze natwe kusigarana natwe mama warakoze cyane kumbyara ukanyakira mu isi ukanyereka urukundo nigizwe nerekwa n'undi muntu wari wese wambaye hafi uko wari ushoboye mu bushobozi bwawe bwose wakoze igishoboka cyose kugira ngo ubuzima bwanjye bube bwiza mfite byinshi nagushimira kuko wangiriye inama nyinshi ni wowe muntu nazaga ngisha inama ni wowe muntu nazaga mbwira kunsengera ni wowe muntu wa mbere nabwiraga ikintu iyo cyambagaho mfite ishavu n'agahinda kuba numva ko nazongera kukubona ngo nze nkubwire ibintu byose bimbabaje nze nkubwire ibintu byose numva nifuza kukubwira ariko nejejwe cyane ko uri kumwe n'Imana kandi ari cyo kintu wahoraga kutubwira ma nubwo utari hano mu mubiri ariko nzi neza ko uri kunyumva ndagushimiye cyane ko wabaye umubyeyi mwiza ukadukunda ukadusengera ukadukuza ukadutoza kumenya Imana ukadutoza gukunda buri muntu wese tudacaguye ma warakoze ndagukunda rero ndagukunda nkunda ubuzima twabanyemo ndagukunda muri ubu buzima n'ubuzaza warakoze kuba umubyeyi mwiza warakoze gutanga urugero rwiza ku bana bawe tuzahora dukurikiza paka natwe tuvuye muri uyu mubiri ndagushimiye ko wakunze Imana ugakunda ubugingo buhoraho ndagushimiye ko wakomeje kugendana n'Imana kuva mu bukumi bwawe kugera aho usoreje uru rugendo nzi neza ko ufite ubugingo buhoraho nzi neza ko uri kumwe n'abamarayika mutaramye ma ugire uruko ridashira ndagukunda kandi ndagukunda cyane cyo kugushimira ntabwo nabona aho mpera urabizi uri inshuti nziza uri umubyeyi mwiza warakoze kutubera inshuti tubera inshuti igihe twabaga nyine bikomeye nta wundi muntu dufite twabwira nyine biratangaje kuba ufite mama wawe akakubera n'inshuti wasanga igihe icyo ari cyo cyose ma warakoze turagukunda warakoze kutwigisha ibintu byinshi byinshi by'ingenzi mu buzima harimo gukunda gusenga gukunda abantu gukunda kwakira abashyitsi guca bugufi kubaha abantu ni byinshi ni byinshi ngiye kubivuga ntabwo nabona aho mpera warakoze rero umubyeyi turagukunda tuzahora tugukunda kandi uzahora uteka mu mitima yacu ndizera ko aho uri mu ijuru nawe wishimye kandi uranezerewe rero turi gukomera kandi tuzagumya dukomere tunakomezanye komeza ugire urugo rudashira mama anjye Karine umwana muto wawe ucura bwawe naje kugushimira mbanje kukubwira yuko mbere na mbere ndagukunda ma kandi nzahora nkukunda mbere na mbere mbanje kugushimira warakoze kumbyara warakoze kumpuza warakoze gutuma numva yuko ari agaciro ndetse n'ubuhamya bukomeye kugira umubyeyi ma wambere umubyeyi mwiza kuva mvuka kugeza ubu cy'ingenzi wanuje gusenga wanuje gukunda abantu wanuje kwakira abashyitsi wanuje kugira ubumuntu muri njyewe no gukunda ntacyo ugendeyeho warakoze cyane ibindi byose ni byinshi umubyeyi akorera umwana gusa wowe ntabwo wabaye mama gusa wabaye byose wabaye inshuti wabaye umuryango wacu ntabwo tuzakwibagirwa aho wasize natwe tuzakomerezaho tuzakubera byose mama ubukire mu mahoro najye nk'umuturanyi wa mama Rene nagira ngo ngire icyo muvugaho mama Rene yari umubyeyi mwiza mama Rene yakundaga gusenga mama Rene yari inshuti nziza ngiye ku rwanjye ruhande ntabwo namubonaga nk'umuturanyi yari yarabaye umuvandimwe yari yaranyise izina yaranyise mere nanjye nkamwita mere ntiyarazi izina ryanjye sinari nzi rye ni mere ni mere mama Rene rero ni inshuti ni umubyeyi mwiza ntabwo nigeze numva avuga nabi yasengaga agakunda gusenga agakunda abantu agakunda Imana mama Rene rwose agiye twari tukimukeneye
fasha umwanya rero nihanganisha umuryango dihanganisha papa René n'abana bakomere bihangane gusa ibyishimo dufite nuko ahagiye ari heza natwe tumaranire kugira ngo tuzamusangeyo imana imwakire mu bayo tuzamukunda turamucyamukunda kandi tuzamukumbura aruhukire mu mahoro ibyo byose si ukumuvuga uko atari kuko yatashye kuko nanjye ubabwira ibi iyo nabaga naje kubasura twakundaga kwiganira ku ijambo ry'Imana cyane ni nayo mpamvu ijambo rimwe nasigiriye umuryango riri muri Yesaya ibice 61 umurongo wa gatatu handitse ngo yantumye no gushyiraho itegeko abisi yo nibarira ryo kubaho ikamba mu kimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu kimbo cy'ubwirabure n'umwambaro w'ibyishimo mu kimbo cy'umutima wihebye kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Yesu wenyine utanga ihumure akomeza imitima y'abasigaye kuko gupfa ku bakristo ari ibirori ndetse akaba ari naryo remba bamwizeye bose banyuramo basanga umwami wabo. Tukaba dushima Imana ko icy'umubyeyi wacu yahamagariwe yagikoze mu gihe cye ubu akaba aruhutse imiriho n'imihate y'isi. Nsoje ngira nti rest in peace, repose en paix. Ruhukira mu mahoro umubyeyi wacu. Ungira igihe uzakenera mu cyongereza. Nyine bivuge. Wowe ndashaka kukubwira. Oya bivuge. Kandi ibyo mvuze nibyo. Mangaho vuga. Naze simbikoze na. Oya bivuge.